Basi bantu banje, mambo vipi? Ikaze muri episode ya kabiri. Bimeze biti? Twasize umusaza akanze abana, ababwiye ngo ese ibi ni ibiki? Ababwiye ati amazina yanyu numva akaba yahamagara, ariko abana nabo bikanze. Ese mu ishyamba barahurira yo ni iki? Reka dutangire twitonze. Ikaze he Byiringiro Israel niwe wakayoboye, ni nawe byose. He nyagasani, ibyo byose twarabibonye. Hari umuhigi asanga umuhigo we, ariko akikanga, akibaza mu iri shyamba ko mazemo igihe habamo iki? Turi kubipinga, ndi kumva hano hari Olivier. ibintu bitandukanye. Nawe ati twakiye tubona ibintu bitandukanye. Ibyo byose twakiye tubibona muri episode zabanje. Twakura inyamara. Ntabwo. Nyamara ibintu ndi kuvuga ngiye. Wabona ari utunyamaswa tuba mu ishyamba wawe. Byo ni uko byagenze, ibyo twarabibonye. He garuke gutya, Sandara ndetse na Derek ni gutya. Ze ni Umusaza. turi kuvuga ngo urupfu. Ase muse, urupfu ni iki? Urebe he se komeje kujya bivuga, ariko niki cyabayoboye? Ba mwabana mwe, iki cyabayoboye? Umusaza bafite byinshi, azi byinshi yabonye. He urebe umusaza bana bacira. Mwakoze ibiki sha? Ariko mwakoze ibiki? Umve. Mwamukanguye. Mwamukanguye, ariko se bakanguye nde? Byagenze bite? Umusaza bafite byinshi. Nyagasani, nyagasani, dore umusaza yanikanze, nawe afite ubwoba nubwo akora bino. Ati mwamukanguye, bakanguye nde? Byagenze bite? Turacyakomeje, abana baracyari mu gihirahiro, ntibazi ikijya mbere. He, ndabona urupfu cyote cyote, ariko abana batangiye kubona Ese muzehe, ikijya mbere. turi kuvuga by'urupfu ni ibiki? Se ibintu uri kuvuga ni ibiki? He. Ingurane y'icyaha ni urupfu. Ingurano y'icyaha Nyamara urupfu. mureke tuve hano, ngenda ndabona Urebe. atari amahoro. Ibintu si amahoro, abana batangiye kubyumva. Ngiye kugira ubwoba kabisa. Baby tu. Batangiye kugira ubwoba. Sandra yagize ubwoba. N'ukuntu Urebe. yambaye. Uze tugende. He batangiye kumufeka, babona umusaza wigendera, baramufeka. Ingurane He. y'icyaha ni urupfu. Ingurane cyane urupfu. Yarekura. Nyagasani. He batangiye kumufeka. Ntuzigere ukora iri kosa, ujye wumva umusaza uko yaba ameze kose aba afite byinshi yabonye. He nyagasani, he ushobora kumubona yinywera inkono y'itabi, ukagira ngo he ukumva kakanywe kakanuka, ukagira ngo n'ibirimo biranuka. Genda. He. Genda. Ariko ibiba bivamo biba bifite ukuri kwinshi. He. Ndabona urupfu rugenda genda. Ndabona urupfu icyenda cyenda. Nyagasani, ikaze episode ya kabiri nuko bimeze. He ibi ni ibiki? Abana batangiye kwibaza ikijya mbere uko baje gutembera, ariko nabirinze bari baje muri picnic, baje kuryoshya, ariko bitangiye kugenda byivanga. Episode ya kabiri, ikaze. Mu ishyamba, turacyari mu ishyamba, turacyari mu bihaha by'isi. Turacyari mu ishyamba, mu ishyamba, he mu ishyamba, mu ishyamba ari ibyo tuzimo, ari cyo tuzimo. Twabonye ko ngo igihe cy'umuhigo kigeze gute? Kirageze, turugikiza, turugikiza. He nyagasani, nyagasani, he ibivejuru, dore uko kigenda, dore uko bigenda. Tu, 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 tu. Nyagasani, nyagasani, tu, tu, nyagasani. He ni ishyamba, ni ishyamba, bwami bwe. Nyagasani, Byiringiro Israel yaragateguye cyane. He arakayobora, director, directeur. Urebe he vayo zuka niko bamwise, yaje uko yitwa. He wibutse kora subscribe tujye tubana. Aje vayo zuka. He tu nyagasani, aje vayo, vayo zuka, vayo mu ishyamba, vayo mu ishyamba. Ishyamba rarize ngo yaje guhiga, ngo yaje kurya. He uko yivugiye, dore uburyo agenda, aba yambaye amawayiti, ariko aba yuzuye amaraso. Ariko se ahiga ate? Ahiga mu buhe buzima? Ahiga iki? Nicyo kibazo. Ariko musaza yavuze ngo ari kubona urupfu rugenda genda. Nyagasani, tu, tu, he tu nyagasani, he nuko bimeze. Dore isuka, dore uburyo ameze, dore uburyo areba, dore uburyo areba. Nta kintu numvise, nta kintu numvise, nta muhigo. He nimba ahiga ibiki ntago mbizi, he ntago mbizi. Urebe aje tu, he yiteguye guhiga gutya. Nyagasani, urebe ni mu ishyamba. Nyagasani, he nuko bimeze mu ishyamba indani. Bishoboka bite koko? Bishoboka bite? Muhigi. Muhigi ntajye vraiment. Muhigi mbwirirwe mburare. Iminsi 3 ntarya. Iminsi 3. He urebe. Gaswi. Gaswira tu hiki hiki yabwiriwe mu ishyamba rye, ari kiri kumurira boro, ari kiri kumurira iki, ariko ntituzi ngo impamvu ari kuyoberwa icyo ahiga aho byagiye. He arahiga agasanga bariye. Urebe aje fayo muhiki mu ishyamba, mu ishyamba aje gutya. Ukuntu urukwavu, ukuntu urukwavu. He aje fayo, fayo bucece, bucece, bucece mu gace, bucece. Aje fayo, ndarwica, ndarwica, ndarwica. He ndarwica. Urebe muhiki shaka uburyo buho aho ashaka imibereho. He aje fayo ya gutya tayari sasa. He. Arebe ko yahiga, ariko sinzi he amaze igihe adahiga. Rebe Sandara. Noneho mbere yuko dutandukana, buri couple ikagira privacy yayo. Wumve wanitereke. Ukuntu tugiye kubigenza, mugiye kureka twumve Fabrice ikintu yashaka kutubwira. Wumve Fabrice aricyo ashaka kubabwira. Sibyo, ninde wabikubwiye bébé? Hari icyo kuvuga? Be aricyo ufite, rebe. Kirahari. Kirahari. Kandi kutari wabivuze, ntabyo wari Rebe wambwiye. Rebecca nabyo yarasi. Impamvu nyine nabikubwiye nuko byari surprise. Surprise? Surprise. Urebe Fabrice. Surprise. Surprise. Urebe he. Urebe ayo ubanza Fabrice ariwe wazanye bose hano, ubanza ariwe wabazanye. Urebe afite surprise. Abizi maze imyaka 2 nkundana na Rebecca nk'inshuti zanjye. Rero ikintu nifuzaga kubabwira, akaba ariyo mpamvu nyine twaje hano. Sorry, aricyo yabazaniye. Umve. Reka turagukomeje. Rebe Rebecca nazi kijya mbere, nazi kijya mbere. Kandi nyine nkaba nifuza ko nk'inshuti zanjye mubimenya. Niba ari ibiki, rebe yazanye abantu mu ishyamba. Wibuke mbanze mbibutse, mwihanganire, episode ni ya 2 ngira ngo mumenye ikintu. Fabrice yafashe abantu abazana n'umuki mu ishyamba, arangije ngo aricyo yaje kubereka. Niba mutekereza, mutekereze neza, twakiye mugomba kubimenya. Arabo yazanye mu ishyamba, ariko ibyo twagiye tubona byinshi. Be haguruka rebe Rebecca, haguruka rebe. Rebe bebe mbwira urebe Rebecca. Bebe uri rimwe. Ate se wandongorwa iyo Dizi Fabrice yaje gutera ivi, arashaka kubaka umuryango. Eya say yes, byemere. Yes, ndabyemeye. Disi yarayimwambitse, dore uburyo yishyiramo. Eya abana b'i Kigali. Disi bebe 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 ngwino. Eya disi to Fabrice yarariteye, arabyemeye, yemeye kumushyingirwa. Eya ariko turi mu ishyamba. Urebe abana barishimye, eya bashyigikiye mugenzi wabo, ariko turi mu ishyamba. Fabrice niwe wabazanye, aje kubaterera kubereka ko aje gutera ari cyose umuvuduko w'ikiraha mu muhogo w'umukobwa. Murabonye witonze, urebe umuvuduko, umuvuduko w'ikiraha mu muhogo w'umukobwa, umukobwa wikayora. Umusaza avayo abona urupfu 99. Umusaza aracyari mu ishyamba. Abasaza bafite byinshi bazi, ariko ariko ndarubona ruza ndabona urupfu 99. Gasoni saza ni ishyamba cyagenda, ariko mu ishyamba ari ikintu tubonye kiguruka. Ndabona urupfu ruza, ari ikintu tubonye kirukanka ku muvuduko w'ikiraha mu mukobwa, w'ikiraha mu muhogo w'umukobwa. Murabizi abakobwa iyo begereye ibiraha umuvuduko waba ariho kilometero 100 ku isaha. Mukobwa cyo ni cyo saza, ndabona urupfu ruza. Ariko uyu musaza kakomeje kuvuga amagambo aya ngaya, afite iki? Ni muntu ki? Afite iki hano mu ishyamba? Yaguca cyamukozeho. Urebe data mu ijoro. Ayiwe data we, ayiwe urupfu ruramitanye umusaza. Urebe umusaza cya kivejuru kimukozeho, cya kivejuru kimukozeho. Umusaza yarahwereye, umusaza yarahwereye. Nyagasani aba bana ibashyira mu ishyamba. Ubu ngubu twajya noneho kuryoshya tukabinywera abasaza. Abana barakishimiye. Mureke twijoyinge wana. Wow, ase ko mutishimye, ntabwo mutishimye bimeze bite? Guys, umva mwibuke nyuma y'amasaha 3 twese duhurire hano, sibyo se? Muri picnic wa. Sawa, picnic buri wese nukwe, buri wese. Bana bagiye gutandukana, urebe bagiye gutandukana. Uburi mubwe cyane nande na bebe bagende batembera. Urebe. Urebe abana bagiye kugira gute, bagiye gutandukana. Birengagije amajwi bumvaga. Ubwo ni ukuvuga ngo Isaac na Aline barajyana. Sandara Mugende mwana mucima. na Derek bajyane abantu ngabo Fabrice na Rebecca, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hey. Eyo, tu nyagasani, abana barakiye. Aya barakwereka Isaac na Alice bafashe inzira bajye muri picnic, bajye kuryoshya nk'abandi bana. Ubu ngubu ni Sandara nako na Alice na Isaac. Hey, noneho Lucas na Sara nabo bagiye gutimbira. Noneho Brenda nawe ajyane na Bebe. Eya, nuko bimeze. Hey, nuko biri. Abana bakende batembera ishyamba baryoshye nk'abandi bana b'i Kigali. Nuko biba bimeze. Natwe tujya dutembera tugafata inzira tukajya New Mexico, tukajya Miami, Kentucky, Las Vegas, Los Angeles, naho hose mu minsi ishize. Eya, naho hose numva amakuru yaho. Nahoze mbirota baby none birabaye. Bebe nahoze mbirota. Eya. Iri kibazo. Murabizi ku mutima. Urabizi ndagukunda. Humura. We stay like this forever, sibyo? Ati reka tuzihoranire gutya bebe, sibyo? Eya. Jessica, Rebecca ndetse na Fabrice bagatayemo kirishimye karumva ko. Bebe. Cedric na Olivier. Ntari kabisa ubwo sinzi. Ahubwo se bebe wawe byagenze bite ko nabonye umunsi twifatanyije mu gahinda abangaba baje n'abashiri bafite. Barere man. Yaje gushungera. Ngura muri ijoro man. Muri ghetto yanjye nyine hudu tu. Meri wese yitamo. Kandi ubwo yari yambwiye ngo Meri warajya mwiza mu mani kubera ko ari umuganga. Yandabuye ngo iki n'iki ngaraza kungwaho ngo amubeshye beshye ngo amubwire ngo ati ngo agiye kureba inshuti ze. Ahita agwa muto ahita avuga ko nyine abonye umuntu umukorera. Mujyama ko nabonye Meri wanitakaza. Shama nyine ni nishe tu. Ubwo nyine nta kundi byagenda nose ubwo urumva nta kundi basaza mwihangane tujye dupfushirizanya nanjye nuko undi mwana bafitanye abandi bana bafite abandi bana baje kuryoshya baje gukora ibintu baje kugira bati bimbabaje uburyo mba abandi baje gushyigira Fabo nta kundi byari kugenda ariko bagomba kunyisha mu mutima bya danger. Cedric ahubwo se G cyacyana Olivier cyana tugere hano umuvuduko w'igiteka umuvuduko w'igiteka ari cyatambutse ari cyatambutse umuvuduko w'iki w'igitega umuvuduko w'iki Mr Yego nyagasani ari cyatambutse ari cyatambutse. Sinahoze nkubwira kare umve Olivier nahoze nkubwira abana baratuza barabyihorera ariko ari gitambutse. Olivier afite ubwoba. Ishyamba mbonye ibintu rwose ibintu birimo hano ntago sinahoze ishyamba ririmo amajwi ntago byumvise. Erega nanjye nyumve banze nyumve ngiye gufata decision nitahire. Banze nyumve kujya ari cyatambutse urebe witonze umuvuduko wikiraha mu muhogo w'umukobwa urebe witonze nyagasani mu masegonda ari gitambutse sinzi ubonye ikintu nk'iki ngiki nimba utakikanga abana bikanzemo babarira oya reka nitahire umwana ashaka gutaha bikanzemo ndatashye banze nyumve nyagasani umwana tujye kuburira abandi ariko umwana agashaka gutaha aribyo babonye ndaceka nabo ba mbere babibonye. Olivier arikanga Cedric arikanze nibo bantu ba mbere bakibonye aricyo babonye. Nyagasani ese iki kintu ni igice cyatangiye kubagiramo abana batangiye gukuka imitima. Ese ibi ni ibiki? Ese iki kintu gikora iki? Fabrice yaje gutera ivi ariko sinzi nimba ibi bintu barigeze bamenya amakuru kuri iri shyamba simbizi. Fabrice yatera ivi Rebecca arishima ariko ikiri mu ishyamba sinzi ko barataha amahoro ndetse na network zihari. Ese biraza guhuzwa bite na kino kintu turi kubona ndetse n'umuhigi n'umusaza ndetse na Fabrice ubwe yabazanye mu ishyamba sinzi nimba yarabizi. Kura subscribe. Ciao ciao.